ari ibyana byagiye bimemukira mana ariko ndabireba nkabona kabona nyine nubundi nabo gufashwa kugureba umuntu ukavuga uti uyu muntu se uyu muntu ubundi biti warebuka bona numuntu nubundi ugikeneye gufashwa ubuzo wahangana n'umuntu ubona ukeneye ugikeneye gufashwa nyine ngewe ibyo byana byose nagiye mbaraburanka njya mbacira amarenga ngabwa ati ibi byana byagiye bimenyera mukanga kubyumva ibi byana byagiye bimenyera kandi narabihaye imbehe bikayiriraho sha byana ibyana byaramenyereka nabonye ku ma YouTube hari ibyana byasaze biba byamenyereye ago mwabyana mwe mwamumenyera gute mana ubwo mwamubona mutaza nkabahamayide aho kugira mumenyere ko muri abanebwe mubizi muri wiki murabizi mana mujye muza twiyunge hamwe dukora ibintu binini mbahamayide muyabyaza umusaruro mujye muza umuntu abahamayide muve mu bintu byinuza urumva muve mu bintu byo guhanga nango gushaka kwangisha umuntu abantu ngo kumushyiraho ngo ibirego murabizi tubarusha ibintu byinshi murabizi twabandikiye imiziki myinshi murabizi twabakomporeje imiziki myinshi mwabyana mwe murabizi twabafashije mu kubaha amamelodi menshi muraho ngaho murimo murashaka kwiyemera kandi mubizi ko ayaya twabahaye ibiganiro twarabafashe twabicaje kuri platform murabizi ko ari namwe mwansabaga interview nabasabye interview ngewera ako mwabyana mwe cyangwa mukanga mukamenyera ariko igihe kirageze ndabizi ko hano haba harimo byana bimwe by'ibimaneko ngo byaje ngo kufirima ngo byaje ngo kugira gute ntari bi gihe ibintu mba ndimo kubabwira mba ndi real kabisa andi real nta bintu byo gufakinga biba birimo uzajya byemera ajya byemera cyangwa bireke ariko Jene watwaye chano Nimuze kugira ikibazo kabisa je cyangwa je wundaza Mumurize muri no guhumuriza umuryango we muhumure rwose muhumure nje ntago ndu umuntu mubi wo ku nabizano harimo umuryango we barimo barareba no live ubwo barashaka kumva ngo ikimvamo ikimvamo rero ni cyiza ntabwo ari kibi ikimvamo ni cyiza nta rwango ngera umbamo mane nta rwango rumbamo birabiboro byose ngiye nzakomeza ngiye mbarabura hari ibyana byitwara nabi hano muri showbiz mu cyitwa ngo showbiz cyaramaze no kubabwira ko rwose ikintu cyabo cyitwa showbiz nakwiye no kujya nyibarizwamo kabisa babyumva kintu cyitwa showbiz mba numva kabisa nge ntacyo mbamo kandi independent I'm an independent content creator nta muntu nkorera baba barababwiye ngo cyano ngo si yanjye ngo ne yarunaka ariko nako bamubona ko bamereye kera eh ariko nanjye ako nanjye koko kabisa nda eh naye nshaka kuba mfunga umutwe pe uyu mutwe urafunze pe eh mwamereye kera ngaho cyano eh ngo cyano ngo nkorera ngo runaka ngaho ngo eh wallahi ngaho ngo ndiriza ngo ni cyano ningiyikuraho ngo ubwo nubwenge ngo bw'ibintu nkora eh wallahi ariko ako nanjye narabananije nanjye narabananije kabisa mukomeze kugubwa neza icyumweru kiza ku bantu mwese mwagiye gusenga n'abatagiye gusenga icyumweru kiza ku bantu mwese mwizera Imana icyumweru kiza Imana ikomeze kubaha umugisha hanyuma njyewe nsoje live ariko ndimo ndahabona abantu bakiri benshi igihumbi na ndabona muri benshi kabisa mukomeze mugende musharinga Yago TV Show yagarutse nkuko nabibabwiye ko hari iby'ingenzi narinje kubabwira cyane yagarutse kabisa ubu ngubu we thank God turimo turashima Imana cyane hanyuma kandi ibikorwa birahita bikomeza twebwe murabizi turi big energy ntago hagarara tugomba guhita twataka vuba kabisa turashaka nyine tubikore kandi dukore ibintu biri creative niyo mpamvu mbabwira abo bana birwa banyurira bakuducano ariko mbega bajene bro njya mbona title nkavuga ati what a fuck nakoze iki ku buryo umuntu ashyiraho titi nimeze gutya ngo none yagonga sosse muri libu atitira
No. Ngo shango. Ngo musengere ya. Ari titire no yo. Ari titire no yo. Hari titire nabonye ejo bundi bavuga ngo musengere yago ngo musengere yago ngo ari hafi kwiyahura ngo bamuri hafi ngo ba ngo bamufate bro ni yahurira iki koko yo bro none igi abantu babona ngo ndi hafi kwiyahura nibwo mba nimereye neza pe Ngabantu bamuri hafi none umva umwumva ibirego abantu akabantu bari wiki ku buryo bagushyira ibirego by'amafuti ngo rurarusatsi bro aya na masunzu nuyashyira haka kubera nkuko byibuze ngiye bimeze sha bro uzaze tuvugana Yo bro ari je mbona ama titles mwamwankoreye n'ukuri kw'Imana jewe nanubwo ibyo biboro bimba baza kabisa hari je ahubwo ndeba ama titles mwamwankoreye nkaseka bro ngavuga none si umuntu ninje hari je mujya mutuma nitekerezaho nikoraho ngavuga ati uyu ninje hawe ibi bintu barimo kuvuga se ninje wabikoze urumva rero hari abantu bari hano hanze nabo bahita babyemera bati eh nibyo yo mujye mubanza mushishoze kabisa kuko nge ntago ngira kubeshya nta pranka ngira ngo nze mbatekere imitwe ngo kugira ngo munkunde ako ibyo nibiki imana ibyo nibiki ibyo nibiki ngiye ndu umuntu mukuru ndu umugabo mfite imyaka 30 urumva ndu umuntu wo guhangana n'ibibazo nago ndu umuntu wo gusaba ngo abantu ngo bamfashe ko eh Niba ni nagiye mu kibazo ngomba guhangana nacyo ariko hari gende atitire mwanshyiza abasore abajene hari gende atitire mwanshyiza ngavuga ati aba bantu turafiki titire y'ubumesha kamabwire titire nigize kubona hari titire mwize kubona hari yavuga ngo ukira ngo none bibaye kuri yago ngo amajwi ngibiki walaye nibaza mwagiye muza nk'abahamayide y'ibintu mukwiye gukora byanabinjiriza amafaranga menshi ibaze namaze umwaka n'igice ntakora ntari kuri YouTube narabaretse narabahariye ndavuga ati ngaho nimukomeze mwikorere mwinjize n'amafaranga menshi mbaho urubuga njya kwikorera imiziki mwinjije menshi ra mwakoreye menshi kandi none nge nta kibazo nigize ngira uretse kumimbira ibirego mugashyiraho ibirego nta kibazo nagize nta muntu nanduranyije nawe nta muntu na imva nta kibazo nagize ariko mwebwe ibana ngo mwumvaga ngo man ngewe abantu mwese umuziki ngiye kubaha indirimbo reka mbateguze kwanza ngiye kubaha indi ntabwo ndibabwira izina ry'indirimbo ariko ngiye kubaha indirimbo ya nyayo narikodinze guhera ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma byose ari ibyanya byo kandi ari ibintu bimbaho hano muri showbiz hano mu byo mu kazi nibyo bintu naririmbye indirimbo irabageraho vuba nari mfite gahunda yo gukora indirimbo yanjye n'undi muje ariko niyo nashaka kuba hariko bibaye ngombwa ko ari yo mbaha iyo ndirimbo ni true story iyo ndirimbo muzaje umuntu wese uzaje yumva indirimbo ngiye gusohora umuntu wese uzaje yumva azaje amenya ko ari indirimbo nakoze kabisa kubera ibintu byari birimo kumbaho byose nibihemaze iminsi nshamo nyine ebana biri muri ako karirimbo muzahita mubimenya so may God bless you man my Instagram family mwarakoze sana kutuba hafi abakomeje kudushyigikira big energy
big energy, big energy, big energy. Hasta la vista, I love you so much. Dusubire ibizindi gahunda zisigaye niza nizubutabera kugira ngo tumenye ibizakurikiraho ariko cyane turayifite vuba cyane turatangira ibikorwa n'ikimenye imenye cyangwa umenye ko tubutangira ibikorwa dore uyu muntu amaze kubaga ihene. Uyu muntu amaze kubaga ihene Isa. Isa. Zubari kirash. Isa irahene wayikoreye ibiki? Muramubona isa hano ameze neza amaze gukinja gahene hano ewana katubanze turebe duserebure ewana tubanze turebe ibyo ari byo dore urukuzanikiro dore nubundi hayimara umuntu mbonye wandetse ngo tubwire kuri safari safari ari muri Canada safari ameze fresh safari aragaruka vuba cyane dufitanye gahunda dufitanye akazi kenshi tugomba gukora hanyima ikindi se niki nibyo imiziki tugiye kuyibaha non stop nimugira ikibazo ku bantu bakunda imiziki yacu kandi none imiziki tugiye kuba hano imiziki twahinduye twafashe umwanya wo kuyikora neza nyine dufite umwanya uhagije album yanjye ya kabiri nayikoze nta mikino irimo nta mikino nashyizemo nimuyumva nyine muzumva ko nta mikino nigize nshyiramo mu kuri recording album yanjye ya kabiri ni album focus yayo yari kuri level ya international ntabwo nashakaga nyine gukora ibintu byakumvwa n'umunyarwanda gusa wumva ikinyarwanda gusa ahubwo ni album iri composed n'indimi mpuzamahanga by'umwihariko icyongereza imiziki myinshi rero muzayumva vuba cyane so bashimire cyane imiziki ni vuba Yago TV Show ibikorwa ni vuba ewana ubundi mbabwire ngo muhite mujya kuri Instagram abantu ndimo kubona kano kanya mwese mujye kuri Instagram kano kanya n'ubundi muyiriho mwandike muri search umuntu witwa Mbabazi Isaac muhite mukora follow mwandike ngo Mbabazi Isaac uwo muntu mwite mukora follow ngiye kubabwira uwo muntu wari uwo muntu ni leak man uyu mujene mureke tumuhinda byoze uyu mujene mureke tumuhinda byoze mureke tumushimire niwe wakoze indirimbo zose mu buzima za ba Medi The Beni Priscilla nta cyadutanya za ki zose yo uwo muntu yitwa Mbabazi Isaac kuri Instagram umukore follow mugiye kujya munahabona content za danje kuri Instagram ya Rikirik mureke tumuhinda byo mane tumukurikirane dusharinge Instagram ya abantu bayikurikirane urabyumva yakoreye abantu benshi uruganda rwa muzika mu Rwanda hano yarukozemo ibintu bya danje ba Emmy yarabakoreye bande bose ebantu muramuzi zina murarizi naga ari zina nje kubabwira n'uyu munsi aracyakora imiziki yakoze za Queen of Sheba yakoze za niwe mu producer mu Rwanda umva gahigo yisangije wenyine niwe ugafite gahigo wenyine shasinzi ko ari nundi uzamukurikira vuba muzaba ari imyaka mutangire mu bari imyaka kugira ngo mwumve uyu muntu impamvu dugiye kuma respect niwe munyarwanda niwe mu producer wenyine wo mu gihugu cy'u Rwanda wakoze indirimbo yuza miliyoni ijana miliyoni ijana views ntabwo ari miliyoni ijana z'abantu ni miliyoni ijana za emails Google iba yabaruye so uyu muntu mureke tumuhinda byoze Rikirik yakoze ibintu bya danje kandi n'uyu munsi aracyakora ibya danje ari undercover abanafasha abanzi benshi afasha acururiza imizi cyane mu Rwanda bageze kure izitwa zava zizaba The Ben yo uyu muntu mureke tumuhinda byoze kabisa yitwa Mbabazi Isaac kuri Instagram Mbabazi Isaac afite ifoto ya Pastor Chris murahita mumubona kabisa ni iyo ngiyo ubundi kambabwire ngo big energy ndabakunda sana Imana ibahe umugisha mwakoze kubana nanjye may God bless you more one love see you